Tubaye ikaze n'uyu mwanya amazi aracyafite umumaro tugiye kuyavugaho, ariko reka tubanze ku makosa akorwa mu gihe abantu bari kunywa amazi. Ikosa rya mbere ni ukunywa amazi uri kurya cyangwa se urangije kurya. Ibyo ni ikibazo, cyangwa se na mbere yo kurya ariko ugahita urya ako kanya. Mbere yo kwibaza iki kibazo, biradusaba kubanza kumenya ibintu biba biri mu gifu mu gihe umuntu ashishikajwe no kunywa amazi. Iyo dushyize ibyo kurya mu kanwa, akanwa gashyiramo ibituma bizagogorwa. Ubwo ni amatembabuzi yo mu kanwa, abarimo za enzyme cyangwa se imisemburomvuzo kugira ngo igogora rizashoboke. Noneho byagera no mu gifu, kikongeramo amatembabuzi yitwa gastric juice. Aya ngaya afasha nayo mu igogora. Ikiba kigamijwe ari ukugira ngo ibiryo twariye ari ikijumba, ari umuceri, ari ibirayi, ari ingano, bicagagurikemo uduce dutoya dushobora kuzinjira mu maraso. Noneho se aya matembabuzi biyagendekera gute iyo ahujwe n'amazi? Nko mu gifu, muri izi bita gastric juice haba harimo acide chlorhydrique. Iyi ngiyi igira uruhare rukomeye mu gutuma haboneka ibyo bita imisemburo izacagagura amaproteyine. Ikindi kandi acide igira uruhare mu kwica udukoko tuba twaje mu byo kurya. Rega buriya nubwo tuba twatetse, nubwo tuba twaronze, ntihaburamo imyanda imanuka ikagera mu gifu. Iyo ngiyo rero iramutse idapfuye yakwangiza igifu. Mu gifu kandi hakabonekamo n'ibindi bigogora proteine byitwa renine. Noneho rero ingaruka zo kunywa amazi muri icyo gihe mu gifu harimo ibiryo ni izi zikurikira. Uba ufunguye indurwe yo mu gifu, hanyuma izo ndurwe zikaba amazi. Zari zigiye kugira uruhare mu gukora iyo mirimo, kutwicira udukoko, mu gutuma imbaraga zigogora zishoboka, gushwanyagurika kw'ibiryo tuba twariye ngo bibe mu duce dutoya. Rero ibi ntibiba bigishobotse, kuko ni nko gufata igikoma cyahiye kiri mu gikombe ugasukamo amazi. Ubona uko kiba gihinduka nyine nacyo amazi, n'izo ndurwe niko bigenda mu gifu. Ibiryo rero ntibifatike bikajya bimera nk'ibinyerera, indurwe ntibibone, noneho bigatuma udukoko twazanye n'ibiryo niba turimo tuticwa na ya acide, kuko nayo wayifunguye nyine. Ibiryo ntibishwanyagurike mu buryo bigomba gukorwamo, ibiryo bigatinda mu gifu, kandi uko kwatinda nabyo bikazamo kuhangiza, kuko habuze icyifashishwa kugira ngo bishwanyagurike vuba binave aho ngaho. Noneho birahatinze igihe kirekire, kandi hari ka acide karimo, nubwo kafunguwemo amazi ariko karimo, uko kuhamara igihe kirekire bikangiza igifu, acide zikangiza igifu. Amacandwe nayo yo mu kanwa tuba twayafunguye. Burya iyo umuntu atamiye mu kanwa ahita haza amatembabuzi, turayumva twese, yifashishwa. Bityo rero ayo ngayo aba ari ingenzi cyane, atabonetse hari icyapfa. Iyo duhise tunywa amazi rero naho tuba tuyafunguye, bityo amasukari mu kanwa ntagogoreke. Ingaruka zo kuri iyi ngingo rero, umuntu ashobora kujya yumva nk'ibirungurira, akajya yumva ibiryo bimutinda mu nda, akajya yumva arahondobereye nyuma yo kurya ako kanya, cyangwa se hari n'aho bikura bikaba byatera kumva uri kubabara mu mutima ahagana mu gatuza, bitewe n'uko harimo nyine ikibazo, harimo ikibazo mu gifu gitewe n'ayo mazi. Rero ni byiza kunywa amazi mbere y'iminota 30 kugera kuri 45, niba igifu gikora gakeya ni 45, ariko niba cyihutisha nyuma y'iminota 30 maze kunywa amazi ushobora kurya. Nyuma ushobora kunywa amazi hashize amasaha 3, bikakubera byiza kurushaho. Igihe rero unyoye hashize amasaha 3 amazi, nibwo buryo bwiza bwo kutabangamira igogora ryawe. Ikosa rya kabiri ni ukunywa amazi nijoro, mbese umuntu yegereje kuryama. Ibi nabyo bihinduka ikosa bitewe n'iyi mpamvu. Mu miti dufite hano ku isi, ibitotsi biri mu miti ya mbere kandi idasimburwa. Kunywa amazi rero nijoro byica ibitotsi, umuntu ajya kwihagarika abyuka kenshi cyane. Ibyo rero cyane cyane bibangamira abarwaye impyiko ndetse n'abarwaye diyabete. Ku basaza ndetse n'abakecuru, abasaza bakunda gusaza binyarira bitewe n'uko inkari zijya zisohoka mu bihe batagennye cyangwa batamenye. Kubera iki? Kubera ukunda kunywa nijoro cyane, uruhago rukabangamirwa nijoro, kandi atenda kujya kwihagarika. Uko kwihangana k'umubiri iyo bibaye igihe kirekire biragenda bigatuma uruhago noneho rutazongera kujya rugira imbaraga,
zo gufunga ahubwo inkari zikajya zisoka kenshi ku bagabo bona none hiyongeraho ko prostate ijya ibyimba bitewe nuko uruhago rwabo rwuzuriranye cyane inkari bituma rugenda rukabyiga prostate iyo batinze kuzikuramo noneho kubyiga prostate nayo ikabangamirwa ikagira ingorane zitandukanye harimo nuko ishobora kubyimba byose biba byatewe nuko inkari zatinze mu ruhago zikaburuzi sora kuko umuntu arasinziriye cyangwa ni nijoro kwihangana hari n'utinya kujya hanze noneho ibyo bigatuma urwo ruhago rwabyimbye rukabyimba igihe kirekire kunanirwa bizaza noneho zijye zisohoka mu gihe umuntu azaba ageze mu myaka y'izabukuru abagabo prostate ize kubangamirwa twibukiranye ko izi ngaruka ahanini zikunda kwigaragaza iyo umuntu ageze mu zabukuru nyamara yaragiye akora aya makosa akiri mutoya ibi rero ni na byiza ko umuntu akwiye kunywa amazi saa kumi akaba ari isaha yo kunywa amazi ariko yitwa iya nyuma cyangwa se n'ibisukika muri rusange mbese byagera nijoro bishobora gukoreshwa ariko bitewe n'impamvu ihari ariko mu buzima busanzwe akaba ari byo kwirindwa icya gatatu kwitazaho bishoboka amazi amaze igihe kirekire abitse mu majerekani abitse mu matanka abitse mu mafiltre aho hose n'ahantu amazi abashobora kwandurira bite nuko amaze igihe kirekire kabone nubwo wenda hari hasanzwe hizewe uzabimenya neza iyo hari bimwe mu bikoresho byo mu gikoni bimaze igihe kirekire bitoga mbese bimaze nk'umwaka bitoga byagenda bite hamaze nk'umwaka imyaka ibiri habitsemo amazi kandi bipfundikiye bitozwa byaba bite niko biba byarabaye mu bikoresho bibika amazi ariko mo imbere tutahareba inshuro nyinshi hari igihe usanga byarandujwe aha rero haba ari isoko nziza ya za bakteri fungi protist ndetse hari n'igihe hazamo utunyamaswa ugasanga harahajemo ibikeri iminyorogoto igenda ndetse n'ibihingwa bitoya biba bitagaragarishwa amaso ariko washishoza neza ukaba wanabibona ibyo bishobora kuboneka mu matanka bishobora kuboneka ndetse no muri za filtre zidafite uburyo zozwa neza cyangwa zitozwa kenshi bitewe n'utuyunguruzo tuba tugiye tugerekeranye ku buryo nihatabaho amasuku ahagije kandi kenshi ashobora kuzagaragaramo ingorane nyinshi z'uburwayi ntabwo ibi biba bisobanuye kubikuraho ahubwo biba bisobanuye kubyitaho kuko hashobora kuba isoko y'uburwayi mu kubyitaho kandi ubwo iki gihe haba hakeneye kurya ibiribwa bikungahaye muri antioxidant cyane mbese ni ibiribwa birwanya umugese mu mubiri bikungahaye ku buryo noneho imyanda yego iri buze ariko igasanga umubiri uriteguye ufite ibituma usora imyanda hanze icya kane amazi akwiye kunyobwa akwiye kuba ashyushye ku ruhe rugero mu gihe hakonje amazi akwiye kuba ari akazuyazi mu gihe hashyushye amazi akwiye kuba ari ku rugero rusanzwe ni byiza ko ibi bizirikanwa hanyuma ibikwiye kwirindwa ni ibi bikurikira amazi atwika ayo ngayo yangiza guhera ku ruhu rwo mu kanwa urwo ku rurimi ndetse no mu muhogo no mu gifu andi mazi yo kwirindwa ni amazi avuye muri firigo ako kanya birabujijwe ahubwo ni byiza kuyarindiriza hanze minota nka 30 akabanza agafata ubushyuhe bwitwa ubwo hanze noneho akajya ku rugero rwiza ruri hanze rw'umubiri ku buryo umuntu abasha kuyashyira mu kanwa ntiyumve hakonjereye cyane iyo umuntu akoresheje ibishyushye cyane n'ibikonje cyane ibyo bituma mu mubiri hasa nk'ahikanga kuko ubuhiye ndetse niba bikonje cyane ubukonjewe iyo bikonje cyane hakenerwa imbaraga zo kongera kubishyushya ngo bijye ku rugero rusanzwe rw'umubiri iyo bishyushye cyane n'ubundi umubiri uba usabwa kohereza imbaraga ngo zikonjeshe ngo bijye ku mubiri usanzwe kuri temperature y'umubiri ibi rero biraha umwitangirizwa cyangwa se birigisha abantu bakunda kumva hakonje bakanywa ibishyushye cyane si byiza ni ukunywa iby'akazu yaze biri ku rugero rwiza no kumva hashyushye cyane warangiza ugafata amazi avuye muri firigo ngo mumpe hakonje n'ibinyobwa ugasanga hari uvuga ati mumpe ibikonje ibikonje bikaba ari ibihe ngo ni ibivuye mu byuma bikonjesha oya
bikwiye kujya ku rugero rungana n'ubushyuhe wowe ufite cyangwa se ubushye buri hanze, nibwo buryo bwiza bwo gutunganyiriza umubiri. Iyo bitagenze gutyo, bimwe bitera igifu, ibindi bigatera za kanseri, ibindi bikababura umuhogo, mbese umubiri ugacanganyukirwa. Icya gatanu, uko umuntu akwiriye kunywa amazi noneho ni ukuhe? Ni ugusoma amazi ukaba yaretse gatoya mu kanwa ubundi ukamira, ukongera ugasoma ukaba yaretse gatoya ubundi ukamira. Kuba yaretse bishatse kuvuga ko hari amatembabuzi aba agomba kubanza kwivangamo mu kanwa ubundi ukabona kumira. Cyakoze ntabwo utereka ngo bibe noneho. Ikindi abandi bafite kunywa amazi warangiza ugatereka hagashira minota 10-15 ukongera ugasomaho intama ebyiri ugatereka, biriya ntabwo ari byiza, bibangamira umubiri cyane kuko bituma umubiri uhora mu kazi katari ngombwa gakwiye kuba karangiye. Kandi uko uhoza mu kazi burya niko hari ibyoherezwa kugira ngo byivange muri ya mazi, niko hari umurimo runaka umubiri uba uri guhoraho. Rero nabyo si byiza, ahubwo umuntu abakwiye kunywa amazi akayanywa agashira, ariko mu kuyanywa ntago tomere, ahubwo umuntu akajyanywa asa nk'uri kumviriza yongera amira gutyo gutyo, nibyo byiza. Icya gatandatu, umuntu anywa amazi angana iki? Ibyiza nuko abantu bajya banywa amazi angana na litiro n'igice ku munsi. Ku muntu urya kabiri akanywa amazi mu gitondo, akongera akanywa amazi ku manywa yenda kurya ibyo kurya bindi, naho kurya gatatu akaba yanywa amazi mu gitondo mu masaa 5 yenda kurya ndetse no mu masaa 9 yenda kurya ibya nimugoroba. Ubwo buryo buba buzagira umumaro cyane. Ibyo ariko si itegeko ridakuka, umuntu ashobora kongera amazi bitewe n'ikirere uko kimeze, ibihe arimo, akazi, imibereho, mbese ashobora kuyongera cyangwa se akayagabanyaho gatoya. Inkari umuntu ari kwihagarika zerekana urugero amazi ariho mu mubiri. Iyo inkari zitagira ibara aba ari byiza, ariko iyo zazanye ibara aba ari ikimenyetso cy'uko amazi ari makeya, cyangwa se zazanye ibara kandi wayanyoye ukaba wakisuzumisha izindi ndwara. Reka twimuke noneho, niye mpamvu dukwiye gukoresha amazi kandi ku rugero rwiza buri munsi tudasiba? Amazi avura impagarara zo mu myanya inoza ibyo kurya. Icyo ni kimwe, burya ku muntu wese ufite ibisebe mu gifu, ufite ibisebe no mu kanwa, akagenda akagira ibindi mumara, amazi akwiye kuba ikinyobwa cye. Noneho n'ufite igifu gitinzamo ibyo kurya amara abangamye, izo mpagarara zijyanye n'imyanya inoza ibyo kurya zikwiranye n'amazi. Amazi akingira kwituma amaraso macinyamyambi, akingira kuribwa mu maramatoya, kuva imyuna mu mazuru, nabyo bikingirwa no kunywa amazi ahagije. Atuma abantu bishimira imibonano y'abashatse ku bashatse, akingira indwara z'uruheri ku ruhu. Hanyuma niba uruhu rukunda kurwaragura, ukwiye no kugenzura neza ko amazi ahagije mu mubiri. Indwara zifata mu kanwa zikibasira ibinyigishi ndetse no kuribwa n'umwijima, amazi akingira kaneke, amazi akingira urujaba ndetse n'umugongo. Ibyo byose umuntu akwiriye kugenzura ko afite ibyo bimenyetso, yarangiza akajya akoresha amazi neza. Abayanywa ababuza ihungabana riterwa no gucura iyo bageze mu myaka yo gucura bayakoresha neza, ndetse arwanya imyuka myinshi yo mu mara, akarwanya n'umutwe uryanira uruhande rumwe akaberetwa. Amazi arinda kuribwa n'imitsi yumva ndetse no kuribwa mu matwi, ukajya wumva harimo ibintu, ukajya wumva wayakuba. Ibyo rero bishobora kurindwa n'amazi. Amazi arinda umuhaha ndetse amazi yirukana mu nda inzoka ya oxire. Amazi arinda umutima gutera nabi, arinda ibisebe byo mu kanwa, arinda rubaga impande, arinda indurwe nyinshi yo mu maraso, arinda kurwara indurwe mbi yo mu ngingo itera gute. Amazi rero aracyari ingenzi kuko atuma n'ubushyuhe bukwiriranya neza mu mubiri, mbese umuntu ntakonje cyane ntanashyurane cyane, akingira ibisebe byo mu gifu, agatuma n'impyiko zikora neza. Muri rusange avura indwara zo mu muhogo, agatuma n'uruhu rutarwara ibyuririzi, arinda gusarara, akarwanya indwara zo mu maraka n'izo mu myanya irondoka, ubwo ni imyanya ibyara. Arinda indwara zo mu ngingo, arinda umunaniro, akarinda guturima ibikenshi, akarinda urugimbu rwinshi rwibasira umwijima, akingira indwara bita siroze, abuza indwara zo mu mara manini ndetse n'amato, akabuza kuribwa n'ibitsike by'amaso, akarinda umubiri gukomera,
atuma ibitsi n'umugongo bigira imihore yoroshye, abuza kurwara indwara z'amagufa, agatera kwihagarika neza, amazi kandi agatuma abagore bataribwa n'imihango y'abakobwa. Ubwo rero amazi ni ingenzi, ni byiza kuyakoresha kenshi buri munsi, ariko umuntu akayakoresha neza. Imana ibarinde rero, mugire ubuzima.